mwanejejwe no gutanga uyu mwanya kugira ngo murikurikirane, reka basuze mu izina rya Yesu. Ndashimira Imana cyane kubw'amahirwe iduhaye nanone, nk'uko ituwe tugenzereza kuba ikiturindiye umutekano kandi ikaba iduhaye n'uyu mwanya, ikaba yemeye kuvuganira natwe mu ijambo ryayo. Dukwiriye kubishimira Imana, Imana yacu ihabwa icyubahiro. Murabizi neza yuko mu cyigisho giheruka twarebye icyigisho cyari gifite umutwe uvuga ngo intwaro z'intambara yacu. Muri icyo cyigisho hari amasomo abiri twatinzeho cyane. Isomo rya mbere ni ryo Pawulo yandikiye Abakorinto mu rwandiko rwa kabiri mu gice cya 10 ku murongo wa 3 kugeza ku wa 5, aho Pawulo yavuze amagambo akomeye aravuga ngo nubwo tugenda dufite umubiri w'abantu ariko ntiturwana mu buryo bw'abantu. Aravuga ati n'intwaro zacu ntabwo ari intwaro nk'iz'abantu. Aravuga ati ahubwo intwaro zacu zigira imbaraga zo gusenya ibihome no gukubita hasi ibintu, ndetse no kurwanya ibintu byose byishyirira hejuru kurwanya Imana. Twabonye ko izo ntwaro zifite ubushobozi koko mu gihe twarebaga icyo cyigisho, cyane yuko igihe twasomaga mu Befeso mu gice cya 6 kuva ku murongo wa 10 twabonye uburyo Pawulo yavuze izo ntwaro za gikristo abana b'Imana bagomba kurwanisha kugira ngo babashe gutsinda muri iyi ntambara iri hagati y'ikiza n'ikibi, iri hagati ya Kristo na Satani. Muri uyu mwanya tugiye kureba ikindi cyigisho nacyo gisa n'igifitanye isano ya bugufi n'icyo ngicyo, gifite umutwe uvuga ngo amahoro y'abiringira Imana. Tugiye kureba abantu biringira Imana amahoro nanone baba bafite atandukanye n'amahoro abisi baba bafite. Nk'uko twabonye uburyo abantu barwanisha intwaro zitandukanye n'iz'abisi, tugiye no kureba uburyo abantu b'Imana baba bafite amahoro atandukanye n'ay'abisi. Reka mbere yuko dutangira iki cyigisho duhombeka amaso yacu kandi twicishe bugufi maze dusenge. Mana yacu dukunda cyane, data wa twese ukiranuka, turagushimye cyane kubw'amahirwe uduhaye muri uyu mwanya mwiza w'umugisha wo kumva ijambo ryawe. Witeguye kutubera umwigisha mukuru, witeguye kuvugana n'umuntu wese ku giti cye maze ukabasha kumumenyesha ibyamuhesha agakiza. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugushimiye yuko nubwo uri Imana ikomeye ipfukamirwa n'abamarayika, wicisha bugufi ukavugana n'abantu nkatwe boroheje bakoze ibyaha nk'ikimenyetso cy'uko wifuza ko nta n'umwe warimbuka, ahubwo ko twese twahabwa ubugingo. Turagusabye ngo ubwo ugiye kutwigisha ijambo ryawe utwereka amahoro abantu biringira Imana baba bafite, udushoboze kumva urwo ruhande natwe ari rwo twifuje. Nubwo abo mu isi bashobora kurubona nk'uruhande rutari urwo kwifuzwa, turagusabye ngo imitima yacu ibashe kuvumbura ibanga ry'urwo ruhande kandi ibashe kurwifuza, kandi kubw'ubuntu bwawe utubashishe kwakira uwo mugisha uha buri muntu wese ukwizeye. Kandi Imana dusabiye umuntu wese kugira ngo uvugane n'umutima we ukurikije ubushobozi bwe bwo kumva, kugira ngo ku musozo wa gahunda twese tube dufite impamvu zidutera gushima izina ryawe. Tubisabye mu izina rya Yesu umwami wacu, amena. Tugiye gusoma amagambo y'Imana mu cyigisho tugiye kureba umutwe uvuga ngo amahoro y'abiringira Imana. Kandi iki cyigisho turi buze gutinda cyane mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu gice cya 12, ahantu hari umutwe w'amagambo uvuga ngo Herode ashaka kwica Petero, marayika aramukiza. Turigiye kureba iki gitekerezo cy'igihe Herode yari amaze gufata Petero akamushyira mu nzu y'imbohe, ngo bitewe n'uko mu minsi ishize yari amaze kwica Yakobo ngo akabona byanejeje abantu, maze ngo yifuza kubanezeza kurutaho afata na Petero amushyira mu nzu y'imbohe. Ariko tugiye kureba amahoro abantu biringira Imana baba bafite, kugira ngo tubone yuko kwiringira Imana ntabwo ari ibintu byo ku rwego rwo hasi cyangwa twabona ko ari ibintu bitagira icyo bitumarira, ahubwo ni ibintu byihishemo imbaraga zikomeye cyane kugeza ubwo bishobora kuduhesha amahoro tudashobora kugira ahandi hantu na hamwe mwisi twakura.
Reka dusome duhere ku murongo wa mbere maze tugeze ku murongo wa gatandatu. Hari amagambo avuga ngo nuko muri icyo gihe umwami Herode afatira abo mu itorero bamwe kubagirira nabi. Yicisha Yakobo inkota mwene se wa Yohana, abonye ko anejeje Abayuda ariyongeza afatana Petero. Icyo gihe hari mu minsi mikuru y'imitsima idasembuwe, amaze kumufata amushyira mu nzu y'imbohe, amuha abasirikare 16 kumurinda bane bane, agira ngo azamushyira abantu Pasika ishize. Murongo wa gatanu, nuko Petero arindirwa muri iyo nzu y'imbohe, ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Gatandatu, Herode araye ari mu musohore iryo joro, Petero yari asinziriye hagati y'abasirikare babiri aboheshejwe iminyururu ibiri, abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Ibi ni ibintu byabayeho kuri Petero, ariko ndagira ngo tuze kureba imyitwarire ya Petero mu gihe yari ari muri iyi nzu y'imbohe, tuze kubona uburyo yari afite amahoro adasanzwe. Uburyo Petero yarafunze n'uburyo yararinzwe ni uburyo budasanzwe. Ijambo ry'Imana ritubwiye yuko yararinzwe n'abasirikare 16, kandi abasirikare bane bane babaga bari ku rugi, ndetse afite n'abandi basirikare babiri bamuri iruhande neza, aho yaraboshye nanone n'iminyururu ibiri. Umunyururu umwe wabaga uziritse Petero ku kaguru ukazirika no ku musirikare, umunyururu wa kabiri uziritse kukundi kuguru kwa Petero ukabuziritse no ku musirikare. Ikintu cyari cyakozwe nuko hari hakuweho uburyo bwose bwa kimuntu Petero yashobora gukoresha ngo acike. Ndagira mbabwire yuko ubu buryo Petero yari afunze ni uburyo budasanzwe, kubera yuko yari anafungiye mu kazu kari mu mwijima mwinshi cyane katabona, arinzwe no muri ubu buryo. Inzugi zari zikinze mu buryo bukomeye cyane, bigaragara yuko byanze bikunze Petero nta kintu na kimwe cyashobora gutuma imigambi bamufiteho idasohora. Ariko hari ikintu gikomeye cyane nsomye ku murongo wa gatandatu, Petero ukuntu yari ameze ari muri iyi nzu. Umurongo wa gatandatu, Herode araye ari mu musohore iryo joro, Petero yari asinziriye hagati y'abasirikare babiri aboheshejwe iminyururu ibiri, abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Mbese nimutekereze kugira ngo umuntu aba azajya kwicwa ejo maze aryame asinzire, bigaragara yuko abasirikare bamuboshye, bigaragara yuko ahantu ari atari hazima, ariko aryama asinziri. Ni ukugira ngo twumve umutwe w'icyigisho uvuga amahoro y'abiringira Imana, kubera ko Petero atari afite umutima umucira urubanza, kubera yuko yari umuntu w'Imana ufite ibyiringiro mu mutima yuko ari umwana w'Imana, ibyo byatumaga ashobora kuryama agasinzira. Rero ndagira ngo tugereranye Petero tumugereranye na bariya bantu bari bamurinze. Iyo turebye Petero ukuntu yari aryamye asinziriye mu mahoro, bigaragara rwose yuko yari yarabatuwe mu mutima we. Nubwo mu buryo bw'umubiri yari aboshye n'iminyururu, ariko mu buryo bw'umutima yari yarabohowe. Kandi nanone bariya bantu bari bamurinze ndetse n'abari bamushyize mu nzu y'imbohe, biragaragara yuko nubwo urebesha amaso ukabona bari abantu bameze nk'ab'umudendezo ku mubiri, nta gereza bari barimo, nta n'abantu bari babarinze, ndetse nta n'iminyururu bari bambaye, ariko urebye mu buryo bw'umutima ubona yuko bari imbohe zikomeye cyane, kugeza ubwo nubwo umuntu bari barinze yaraboshye, ariko bo baraye bahagaze bavuga bati ari buze kuducika byanze bikunze. Ndagira ngo twumve amahoro y'abiringira Imana ukuntu abakomeye cyane, kugeza ubwo umuntu ashobora kuryama agasinzira ejo ari wo munsi azicwa. Dushobora kwibaza tute se aya mahoro Petero yayakuraga he? Ndagira ngo mbabwire yuko gukurwa mu nzu y'imbohe kwa Petero kwanditswe muri iki gice kuvuga ibintu bibiri bikomeye Imana ikorera buri muntu wese. Ikintu cya mbere ni uburyo Imana ikura umuntu n'ubundi mu cyaha ahantu hagereranywa n'aho Petero yari afungiye. Ahantu Petero yari afungiye, ikintu cya mbere hashushanya ahantu Imana ikura buri munyabyaha wese. Buri munyabyaha wese
abari munsi y'imbaraga za Satani zaramushyize mu bubata atashobora kwivuvunura, ku buryo kubuvamo kwe biba bizamusaba gutabarwa n'indi mbaraga itariye imbaraga y'Imana. Rero ndagira ngo twigire iki gitekerezo cya Petero ku bintu bibiri Imana ikorera umuntu, kandi ikintu cya mbere Imana ikorera umuntu ni uko imubatura mu mutima maze ikamukura mu bubata bw'icyaha, ahantu hagereranywa n'ahantu Petero yari afungiye. Nshuti zanjye bavandimwe, ndagira mbabwire yuko umunyabyaha aba afite ingoyi imudanangiye cyane atashobora kwibohora ubwe. Umunyabyaha aba ari mu mwijima ukomeye cyane atashobora kwivanamo ubwe. Umunyabyaha biba bigaragara ko hari imbaraga ndetse n'ingabo z'abadayimoni zimurindiye ahantu ari, ku buryo atashobora kuzicika ngo agende. Imbaraga y'Imana yonyine yakabura rugero niyo ishobora gukura umuntu mu cyaha maze ikamuha amahoro azanwa no kubaturwa. Kubera rero yuko Petero yari yarakorewe iki gitangaza, kubera yuko yari yarahawe uyu mugisha, kubera ko ubuntu bw'Imana bwari bwaramubatuye mu cyaha, ibyo byari byaramuhesheje amahoro yo mu mutima, byaramuhesheje ibyiringiro yuko ari umwana w'Imana. Yarazi yuko nubwo abanzi be bagera ku ntego bakamwica, ariko batazamubuza kujya mu ijuru igihe Yesu azaba agarutse. Bibiliya igitubwira amagambo akomeye ikatubwira ngo ntimugatinye umuntu wica umubiri adashobora kugera ku bugingo ngo abwice. Maze Yesu abwira abantu ati, ahubwo ndababwira umuntu mutinya, muzatinye umuntu ushobora kwica umubiri yarangiza akarimbura n'ubugingo byose akabishyira muri Gehenomu. Rero kubera yuko Petero yarazi yuko ubugingo bwe burindiwe mu Mana, yarazi yuko rwose abanzi be bashobora kugera ku ntego bakanamwica, ariko kubera ko yari yariyeguriye Imana ubugingo bwe yarabushyize mu biganza byayo, yarazi yuko icyo gikorwa bazamukora hari igikorwa giciriritse cyane kubera ko ubugingo bwe buhishanywe n'ubwa Kristo mu Mana. Icyo ni amahoro umuntu wese uba warabyawe ubwa kabiri kandi yaratsindishije aba yarabonye. Amahoro adaterwa n'uko umuntu atunze ibintu, ahubwo amahoro aterwa n'uko umuntu yabatuwe mu byaha akaba yarashyizwe mu gukiranuka kwa Kristo. Hari isomo nshaka kubasomera ryanditse mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma mu gice cyaho cya gatanu. Ngiye gusoma kuva ku murongo wa mbere maze ngeze ku murongo wa gatanu. Hari amagambo afite umutwe uvuga ngo amahirwe azanwa no gutsindishirizwa kubwo kwizera. Haranditse ngo, nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera, ngo tubone uko twishimira ibyishimo byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Pawulo yaranditse ngo ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana. Hano iki ijambo ry'Imana ritubwira nuko gutsindishirizwa bizana amahoro mu mutima w'umunyabyaha, maze uwo muntu akamenya ko avuye mu rupfu ageze mu bugingo, akamenya ko ikindi kintu cyose nubwo cyamwica kikamukura muri ubu buzima, ariko yuko ubugingo bwe buhishanywe na Kristo mu Mana, kandi yuko ikintu cyose cyakwica umubiri nticica ubugingo, nta kintu kiba kimutwaye. Nuko Pawulo aravuga ngo, nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera, ngo tubone uko twishimira ibyishimo byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Ariko si ibyo byonyine, ahubwo twishimira no mu makuba yacu, kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana, kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza, uko kunesha kugatera ibyiringiro. Bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni, kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe.
Imana yacu ihabwe icyubahiro. Iyo dutekereje aya mahoro yanditse mu Baroma, ijambo ry'Imana ritubwiye yuko azanwa no gutsindishirizwa, duhita twumva impamvu Petero yari aryamye asinziriye afite amahoro nk'umuntu udafite ikibazo na kimwe, nuko yari yarakiriye ubuntu bw'Imana. Muranabizi neza yuko ibi bintu byo kumufata no kumufunga byabayeho, iby'umunsi wa Pantekote byararangiye, yaramaze kubabarirwa kandi yaramaze no guhabwa impano y'Umwuka Wera. Ariko nimutekereza abantu bari bamufunze n'abariya bari bamurinze, uburyo bo baraye bahagaze, bigaragara yuko bo bameze nk'abantu bari ku ngoyi. Ariko umuntu urebesha amaso ukabona ni uri ku ngoyi, bigaragara yuko we afite amahoro, kandi ayo mahoro ari yamuteye kuryama agasinzira. Muri Zaburi hari isomo rivuga ngo nzajya ndyama nsinzire niziguye, kuko nkwiringira Uwiteka. Ibyo ni amahoro azanwa no kwizera. Aravuga ati nzajya ndyama nsinzire niziguye, kubera yuko nkwiringiye Uwiteka Mana yanjye. Rero bavandimwe, nimuzanasoma mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana, mugasoma mu gice cyaho cya 14, mugasoma ku murongo waho wa 27. Hari amagambo Yesu yavuze igihe yari arimo yegereza kubambwa kwe, arimo asangira n'abigishwa be ibya Pasika. Umurongo wa 27 muri Yohana mu gice cya 14. Hari amagambo avuga ngo mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye, icyakora simbaha nk'uko abisi batanga, imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Igihe Yesu yabwiraga abigishwa bati mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye, yari abahaye ikintu azi ko kirusha ibindi bintu byose byo mu isi agaciro. Reka mbabwire bavandimwe banjye, abantu bashobora kugira ubutunzi bwinshi ariko bakaba badafite amahoro azanwa no kwakira ubuntu bw'Imana, bityo bikagaragara ko ubwo butunzi bumeze nk'aho ntacyo bubamariye. Abantu bashobora kugira amashuri menshi ariko kubera ko babura ubuntu bw'Imana bubatura, bikaba bigaragara yuko ayo mashuri ameze nk'aho ntacyo abamariye. Mu yandi magambo, ingoyi irusha izindi zose kuba mbi cyane ni ingoyi y'icyaha. Ni nabyo nababwiraga mu cyigisho cyatambutse, nababwiye yuko intwari Imana yadusigiye zanditse mu Befeso mu gice cya 6, Imana yadusigiye ngo duhangane n'ikintu kirusha ibindi byose kuba kibi, ikintu bita icyaha. Imana ntiyifuje yuko tugira ikindi kintu kiri inyuma yacu duhangana nacyo, ahubwo tugomba kurwanya icyaha twivuye inyuma, kubera yuko ububata bubi cyane. Ingoyi mbi cyane iruta izindi. Ntabwo ari uko umuntu aboshya amaguru n'amaboko, kuko ubu ngubu rwose Petero yari aboshya amaguru n'amaboko, ariko kuko yari yarabohowe ingoyi y'icyaha, byatumaga abafite amahoro. Ariko abantu bari bamurinze, nubwo byagaragaraga yuko bataboshya amaguru n'amaboko, ariko kubera yuko bari bakiboshywe n'ingoyi y'icyaha, nta mahoro bari bafite. Mujye mwibuka amagambo Yesu yavuze muri Yohana mu gice cyaho cya 8. Reka iryo somo turisome muri Yohana mu gice cya 8 ku murongo waho wa 36. Hari amagambo y'ingenzi cyane Yesu yabwiye Abayuda igihe yari arimo avuga abana ba Aburahamu nyakuri. Ku murongo wa 36 Yesu yaravuze ngo, nuko umwana naba batura muzaba mubatuwe by'ukuri. Ijambo ry'Imana rigaragaza ko Imana yifuza kutubatura ku ngoyi y'icyaha. Imana irashaka kugira igikorwa yakorera imitima yacu, ikaba itubohoye, nubwo inyuma byagaragara yuko twagira ibintu bituboha, ariko byibura tudafite ingoyi irusha izindi zose kuba mbi, ingoyi y'icyaha. Ndagira ngo mbahe urundi rugero rugaragaza yuko burya umuntu ufite ingoyi y'icyaha abaremerewe, kandi yuko umuntu uboshye mu buryo bugaragara ariko adafite ingoyi y'icyaha, ikibazo cye kiba cyoroshye.
ndagira ngo dutekereze iby'umugaragu w'Imana Danieli igihe yari yajugunywe mu rwobo rw'intare. Murabyibuka neza yuko muri Danieli mu gice cya gatandatu havuga uburyo umwami ngo yaraye adasinziriye. Ushobora kwibaza ikintu cyarajije umwami adasinziriye kandi atari we wagiye mu rwobo rw'intare, ariko kubera ko uwo mwami yari afite ingoyi y'icyaha ikimuboshye bigaragara ko nta mahoro yari afite. Ariko tekereza Danieli we wari wajugunywe mu rwobo rw'intare yiryamiye ku ntare asinziriye, kuko nubwo urebesheje amaso wabonaga ari mu kaga, ariko yari yaramaze kubohorwa ingoyi y'icyaha. Amagambo yanditse muri Yohana mu gice cya gatandatu yari yaramusohoreyeho yayandi avuga ngo umwana naba batura muzaba mubatuwe by'ukuri. Rero iki ni ikintu gikomeye cyane kigaragaza igikorwa cya mbere Imana idukorera, ari nacyo kintu cya mbere twigira muri iri somo ryo mu byakozwe n'intumwa mu gice cya 12. Iyo turimo twiga iyi nzu Petero yarafungiyemo, tukiga uburyo Petero yarafunzwemo, iminyururu imuziritse, ari mu nzu itabona, arinzwe n'abasirikare 16, duhita dutekereza ahantu Imana ikura buri munyabyaha wese. Kuko umunyabyaha wese Imana imukura mu mwijima, umunyabyaha wese haba hari ingabo z'abadayimoni zimurinze zidashaka yuko azava mu maboko yazo. Umunyabyaha wese abafite imigozi iminyururu ya Satani imuboshye, kandi nk'uko Petero atashoboraga kwikura muri iriya nzu, niko umunyabyaha wese abameze, abategereje ubufasha bushobora guturuka inyuma ye ku wundi muntu, kandi uwo muntu ni Yesu Kristo. Ni nayo mpamvu isomo ryatubwiye ngo umwana naba batura nibwo bwonyine muzaba mubatuwe. Rero ikintu cya mbere twigira muri iki gitekerezo ni ahantu Imana ikura buri munyabyaha wese. Kandi inshuti zanjye, gukurwa muri ubwo bubata bw'icyaha Imana itubabariye idutsindishirije itubyaye ubwa kabiri mu buryo bwose wabasha kubivugamo, ibyo nibyo bizana amahoro mu mitima yacu, tugasohorerwaho n'amagambo yanditse mu Baroma mu gice cyaho cya 5 ku murongo waho wa mbere. Amagambo avuga ngo nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera dufite amahoro ku Mana kubw'umwami wacu Yesu Kristo. Urumva yuko gutsindishirizwa uwo munsi twatsindishirijwe nibwo twakira ya mahoro, maze tukajya tuyagendana mu isi, tukaba tuzi yuko nubwo byaba urupfu, nubwo byaba kwambara ubusa, nubwo byaba kuvugwa, nk'uko Pawulo yabirondoye mu rwandiko yandikiye Abaroma, n'ubundi yavuze amagambo akomeye aravuga ngo mbese ni iki cyadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Ati mbonye yuko nta kintu na kimwe, nubwo byaba urupfu, nubwo byaba kwambara ubusa. Arimo avuga yuko umuntu watsindishirijwe aba yarakiriye amahoro, kandi aba yarakuwe mu bubata burusha ubundi bwose kuba bubi. Ikintu kirusha ibindi byose kubaho umuntu no kumushyira ku ngoyi aricyo cyaha, uwo muntu aba yarakibatuweho. Kandi inshuti zanjye, ikintu cya kabiri twigira muri iri somo nuko Imana yiteguye gukura n'ubwoko bwayo mu nzu y'imbohe mu buryo burebeshwa amaso, cyane cyane mu minsi iri imbere igihe tuzaba dutangiye kwinjira mu karengane tuzaterwa n'amategeko y'Imana. Ariko mbere yuko dusoma icyo kintu cya kabiri, reka mbanze mbasomera amagambo yanditse mu gitabo cy'Uwifuzwa Ibihe Byose. Ngiye gusoma kuri page 530, maze twumve igihe Yesu yabwiraga abigishwa be ati mbahaye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye. Twumve icyo umuja w'Imana Elina White yavuze kuri ayo magambo. Yananditse kuri page 530 ngo mu magambo Yesu yabwiye abigishwa be ntabwo yigeze agaragaza kuganya kubera kubabazwa kwe ndetse no gupfa byari byegereje, ahubwo umurage wa nyuma yasigiye abigishwa be ni umurage w'amahoro. Yesu igihe yavugaga aya magambo ngo basigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye, yari ari mu cyumba yasohotsemo ajya mu gashyamba ka Getsemani. Ariko nubwo Yesu yari azi ko agiye kujya mu gashyamba ka Getsemani kandi agiye gutangira inzira ye y'umusaraba, Yesu yasangiye n'abigishwa be afite amahoro kandi atuje. Nicyo cyatumye ababwira ati amahoro mwambonanye bigaragara yuko urebesheje amaso ntakagombye kuyagira, ayo mahoro ndayabahaye.
kandi umuntu wese w'Imana ayo mahoro abayafite. Mu magambo Yesu yabwiye abigishwa be, ntabwo yigeze agaragaza kuganya kubera kubabazwa kwe ndetse no gupfa byari byegereje, ahubwo umurage we wa nyuma yasigiye abigishwa be ni umurage w'amahoro. Yesu yaravuze ati, mbasigiye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye. Icyakora simbaha nk'uko ab'isi batanga. Imitima yanyu ntihagarare kandi ntitinye. Mbere yuko bava mu cyumba cyo hejuru, Umukiza yewe yabigishwa be mu ndirimbo yo guhimbaza, ijwi rye ryarumvikanye atari ijwi ryo kuganya, ahubwo ari ijwi ryuzuye umunezero mu gihe baririmbaga iyo ndirimbo ya Pasika. Bavandimwe banjye, bene data muri Kristo, turimo turiga icyigisho gifite umutwe uvuga ngo amahoro yabiringira Imana. Ni amahoro azanwa n'uko abantu bamenye inzira y'agakiza, kandi ko ako gakiza bakakiriye mu mitima yabo. Ntabwo ari amahoro akorera inyuma, ahubwo ni amahoro akorera imbere. Ni amahoro Petero yari afite igihe yari ari mu nzu y'imbohe baraye bari mu musohore, maze bakajya kumwica aho yari asinziriye aboshye iminyururu, kandi bigaragara yuko abamuboshye bo badasinziriye, bigaragara yuko bari ku ngoyi iruta iyo Petero ariho, ariyo ngoyi y'icyaha. Rero ni ikintu gikomeye cyane, kandi iyo dusomye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, igitabo cya Elena White, tugasoma kuri page yacyo ya 94, tuhasanga amagambo akomeye, ndetse na page 95 agaragaza iki gikorwa, ukuntu Petero yarameze n'ikintu Imana yamukoreye. Haranditse ngo, kugira ngo birinde uburyo bwose bwatuma atoroka, Petero yararindishijwe abasirikare 16 bamurindaga amanywa n'injoro, bagasimburana mu masaha atandukanye. Mu kumba gato yari afungiyemo, Petero yari hagati y'abasirikare 2 kandi yaraboheshejwe iminyururu 2, buri munyururu uziritse ku kaboko ka buri musirikare. Ntiyashoboraga kuvaho yarari batabimenye. Inzugi z'inzu y'imbohe zari zifunze bikomeye, kandi imbere yazo hari abarinzi bakomeye ku buryo nta mahirwe yariho yo kurokorwa cyangwa gutoroka binyuze mu nzira za kimuntu. Nyamara aho ubushobozi bw'umuntu burangirira, niho imbaraga z'Imana zitangirira. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Nubwo Petero yakuwe muri iyi nzu mu buryo bw'umubiri, ariko bivuga uburyo twakurwa mu buryo bw'umwuka n'uburyo tuzahakurwa mu buryo bw'umubiri. Kandi mbanje kubabwira ubwo buryo bw'umwuka, kuko nibwo bukomeye cyane, kuko bavandimwe bene data, umuntu wese uzaba utarigeze ukurwa muri ubu bubata ndi kubasomera, mu buryo bw'umwuka ngo abe yaratsindishirijwe, abe yarahawe ariya mahoro, kandi abe yarakuwe ahagereranywa no muri iriya nzu Petero yari afungiyemo, uwo muntu atazategereza ko igitangaza Petero yakorewe kigaragara, Imana igiye kuzakorera ubwoko bwayo mu minsi iri imbere igihe akarengane kazaba gatangiye, uwo muntu atazategereza ko icyo gitangaza nawe kizamugeraho. Ahubwo umuntu Imana yabohoye bwa mbere mu buryo bwo kumukiza icyaha ikamukura ku ngoyi yacyo, ni nawe muntu Imana izabohora ubwa kabiri imukura mu nzu y'imbohe, nk'uko tugiye kubireba kanya. Hakomeje amagambo avuga ngo Petero yarafungiye mu kumba gato, inzugi zako zifungishijwe ibyuma, kandi abasirikare bari barindishijwe kugira ngo iyo mfungwa irindwe neza. Ibyuma byari bifunze urugi, ndetse n'abarinzi b'Abanyaroma byose mu buryo bugaragara byari byakuyeho inzira zose zishoboka z'ubufasha bwa kimuntu. Nyamara ibi nta kindi byari bibereyeho uretse gusa gutuma insinzi y'Imana mu kurokora Petero igaragara mu buryo bwuzuye. Herode yari yahagurukiye kurwanya ishobora byose, bityo yagombaga gutsindwa bikomeye mu kugaragaza ubushobozi bwayo. Imana yari igiye kurokora umuntu w'ingirakamaro Abayuda bacuriraga umugambi wo kurimbura. Icyo bivuga cya mbere ni uburyo Imana idukura mu cyaha.
Mberetse uburyo kuba Petero yarari mu nzu y'imbohe bigereranya inzu n'ubundi Satani afungiramo abantu. Kuba Petero yarafunze n'iminyururu bigaragara ko umuntu wese uri mu butware bwa Satani ababoshwe n'imigozi w'ubwe atabasha guca, yaboshwe n'umwanzi Satani ngo atamucika. Kuba Petero yararinzwe n'abasirikare bigaragaza uburyo abadayimoni baba barinze uwo muntu uri mu butware bwa Satani kugira ngo atazabacika. Kuba Petero yarari mu nzu itagira umuco na muke bigaragaza uburyo umunyabyaha aba ari ahantu hatagira umuco uhagera, keretse ubuntu bw'Imana nibwo buza bukahamurika kandi bukahamukura. Ariko ndagira ngo turebe ikindi kintu cya kabiri twigira kuri iki gitekerezo. Ndagira ngo mbabwire yuko mu minsi nanone iri imbere akarengane kagiye kuzatangira, maze dutangire tuzire itegeko ry'Imana rya kane, aho tuzaba duhatirwa kubaha isabato y'ikinyoma, umunsi w'icyumweru. Ibyo nabyo bizadushyirisha mu nzu y'imbohe kubwo kutagendera kuri uwo murongo isi izaba yateganyije kugomba kugenderwamo na buri wese. Ariko niba Imana izaba yaradukuye mu nzu y'imbohe mu buryo bw'umwuka, yaratubatuye ububata burusha ubundi bwose kuba bubi ari bwo bubata bw'icyaha, yaradukuye ku ngoyi irusha izindi zose kuba mbi ariyo ngoyi y'icyaha, yaradusoreje amagambo avuga ngo umwana naba batura muzaba mwabatuwe by'ukuri, niba Imana izaba yaradukoreye icyo gikorwa, niba izaba yaraduhaye amahoro azanwa no gutsindishirizwa kujya mu nzu y'imbohe, nubwo bizaba ntacyo bidutwaye, nubwo bizaba itatwambuye amahoro, ariko nabwo Imana izadukura muri iyo nzu, izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Reka twongere tugiye mu byakozwe n'intumwa, dusome noneho duhere ku murongo wa karindwi. Hari amagambo avuga ngo nuko marayika w'umwami Imana ahagarara aho, umucyo waka mu nzu, marayika koma Petero mu mbavu aramukangura ati byuka n'ingoga, iminyururu imuva ku maboko iragwa. Marayika aramubwira ati kenyera ukwete inkweto zawe, abigenza atyo. Arongera aramubwira ati wifubi ku mwitero wawe unkurikire. Arasohoka aramukurikira, ariko ntiyamenye ibyo marayika akoze ko ari iby'ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Banyura ku barinzi ba mbere no ku ba kabiri, bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icyuma rijya mu murwa, rurabikingurira ubwaryo. Barasohoka banyura inzira imwe, uwo mwanya marayika aramusiga, ndetse Petero aza kumenya yuko none hatari mu nzozi, ahubwo rwose ko Imana yohereje marayika wayo, maze akamukura mu nzu y'imbohe. Nshuti zanjye bavandimwe, ndagira ngo mbabwire yuko ubwoko bw'Imana bitewe n'itegeko ry'isabato no kurikomeraho bugiye kuzashyirwa mu nzu y'imbohe, maze bugirirwe nabi mu buryo bukomeye. Ariko iki gikorwa Imana yakoreye Petero izanagikorera ubwoko bwayo ku nshuro ya kabiri. Ndagira ngo mbasomere amagambo yanditse mu gitabo cy'intambara ikomeye, ngiye gusoma kuri page 441. Reka mwumve amagambo hari y'ingenzi cyane, nifuza kubabwira uburyo ibintu uko ibintu bigiye kuzagendekera ubwoko bw'Imana. 441 haranditse ngo abarinzi bo mu ijuru b'indahemuka ku murimo wabo bakomeje kuba maso, nubwo itegeko teka ryamaze gushyiraho isaha yo gutsemba bakomeza amategeko, abanzi babo bazatanguranwa n'iryo tegeko bashaka kwaka intore z'Imana ubugingo bwazo mbere y'igihe cyagenwe. Urumva yuko intore z'Imana hazaba harashyizweho itariki yo kuzazicira icyarimwe, nk'uko no kuri Petero hari umunsi wari washyizweho, kandi uwo munsi haburaga ijoro rimwe ngo uwo munsi ugere maze Petero bamusohore. None aya magambo aravuga ngo abarinzi bo mu ijuru b'indahemuka ku murimo wabo bakomeje kuba maso, nubwo itegeko teka rizaba ryamaze gushyirwaho isaha yo gutsemba bakomeza amategeko, abanzi babo bazatanguranwa n'iryo tegeko bashaka kwaka intore z'Imana ubugingo bwazo mbere y'igihe cyagenwe. Nyamara nta n'umwe uzabasha guhita ku barinzi b'abanyambaraga bazabazengurutse buri mwizera wese w'indahemuka. Bamwe bazatabwa muri yombi igihe bazaba bahunga bava mu migi no mu midugudu, ariko inkota zizaba zibanguriwe kubatanyaguza zizavunika maze zigwe hasi nk'ibikenyeri. Abandi bazarwanirirwa n'abamarayika bihinduye nk'abasirikare bambariye urugamba.
Mu gihe tugiye kuzaba turi mu karengane gaterwa n'itegeko ry'isabato, igihe umunsi w'icyumweru uzaba urimo hatirwa abantu bose kuruhuka, nibwo ibi bintu ndi kubasomera bizabaho, maze ubwoko bw'Imana bakongera gushyiraho itariki yo kubutsemba. Ariko nk'uko abamarayika bafashije Petero igihe yari ari mu nzu y'imbohe, niko bazafasha n'ubwoko bw'Imana igihe buzaba buri mu nzu y'imbohe kubwo kwizera kwabwo. Reka dusome kuri page 438 kugira ngo twumve uko bizagendekera ubwoko bw'Imana tubigereranyije n'uko byagendekeye Petero azira kwizera kwe. Hari amagambo avuga ngo nubwo abanzi babo bazabajugunya muri gereza, inkuta z'amakasho ntizizabuza imitima yabo gusabana na Kristo. Umenye intege nke za buri muntu wese, umenyera ibigeragezo byose, arenze cyane ibifite ubushobozi byo mu isi byose. Kandi abamarayika bazazaho bari bonyine muri za kasho, babazaniye umucyo n'amahoro mvajuru. Gereza izahinduka nk'ingoro ya cyami, kuko abakungahaye mu kwizera arizo bazaba barimo. Kandi inkuta zicuza umwijima w'icuraburindi zizaboneshwa n'umucyo uturutse mu ijuru, nk'igihe Pawulo na Sila basengaga kandi bagahimbaza Imana mu gicuku bari muri kasho y'i Filipi. Shuti yanjye muvandimwe, hano barimo baratubwira amagambo anejeje cyane kandi akora ku mutima, amagambo atera ibyiringiro ubwoko bw'Imana, atubwira uburyo abanzi b'Imana bazajugunya ubwoko bw'Imana muri gereza, ngo ariko muri gereza hazabera ubwoko bw'Imana nko mu ngoro ya cyami, ngo abamarayika bazajya bava mu ijuru baje gusura ubwoko bw'Imana muri gereza, babuzaniye amahoro ndetse babuzaniye umucyo. Ndagira ngo mbabwire yuko nubwo abanzi b'Imana bazaba bazi ko rwose baba babaje bikomeye, nubwo bazaba bazi ko barimo babica urubozo, ariko bitewe n'ubufasha ubwoko bw'Imana buzaba buri gukura ku Mana no ku bamarayika, ubwoko bw'Imana ntabwo buzaba busuherewe, nta nubwo buzaba bugaragara yuko bwabuze umutekano. Nk'uko Petero yari ameze afite amahoro, niko nabwo buzaba bumeze. Tega amatwi. Nubwo abanzi babo bazabajugunya muri gereza, inkuta z'amakasho ntizizabuza imitima yabo gusabana na Kristo. Ubwoko bw'Imana buzagumya umusabano wabo n'Imana ukomeze, inzira izakomeza ibe nyabagendwa. Ndagira mbabwire ko nubwo ikirere kizaba bigaragara ko ari kinini kuva mu isi kugera mu ijuru, ariko ubwoko bw'Imana buzakomeza umusabano wabwo n'Imana, inzira y'ikirere cyabo izaba ari nyabagendwa kandi ifunga. Nubwo abanzi babo bazabajugunya muri gereza, inkuta z'amakasho ntizizabuza imitima yabo gusabana na Kristo. Umenye intege nke za buri wese, umenyeye ibigeragezo byose, arenze cyane ibifite ubushobozi byose byo mu isi. Kandi abamarayika bazazaho bari bonyine muri za kasho, babazaniye umucyo n'amahoro mvajuru. Mbega uburyo Imana izita ku bwoko bwayo, ngo ubwoko bwayo buzaba ari abatunzi b'amahoro, abatunzi bo gukiranuka. Ni nayo mpamvu amazu bazaba bafungiyemo azahita aba nk'ingoro za cyami, kuko ayo mazu abitse abatunzi bo gukiranuka. Gereza izahinduka nk'ingoro ya cyami, kuko abakungahaye mu kwizera bazaba barimo. Kandi inkuta zicuza umwijima w'icuraburindi zizaboneshwa n'umucyo uvuye mu ijuru, nk'igihe Pawulo na Sila basengaga kandi bagahimbaza Imana mu gicuku bari muri kasho y'i Filipi. Ndagira ngo twongere dufate urugero rworoshye kandi dusomye muri aya magambo. Reka dutekereze Pawulo na Sila igihe bari mu nzu y'imbohe i Filipi. Byanditse mu byakozwe n'intumwa mu gice cya 16. Reka dusomemo amagambo ahari, tujye guhera ku murongo wa 22. Abari bahateraniye bahagurukira icyarimwe, abacamanza babatanyaguriza imyenda, bategeka ko babakubita inkoni. Uwo ni Pawulo na Sila. Bamaze kubakubita inkoni nyinshi babashyira mu nzu y'imbohe, bategeka umurinzi kubarinda cyane, nawe ategetswe atyo abajugunya mu nzu yo hagati, akomeza amaguru yabo mu mbago. Ariko mu gicuku Pawulo na Sila barasenga, baririmbira Imana, izindi mbohe zirabumva. Uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi, imfatiro z'inzu ziranyeganyega, inzugi zose zihera ko zirakinguka, iminyururu ya bose iradohoka. Uwo murinzi arakanguka abonye
inzugi z'inzu z'imbohe zikingutse, agira ngo imbohe zacitse akura inkota ye. Nuko agiye kwiyahura, Pawulo aravuga n'ijwi rirenga ati, wikwigirira nabi, twese turi hano. Reka twongere dusubize amaso inyuma kuri aba bantu b'Imana. Igihe bari bafungiye muri iyi nzu ya gereza, bari bagiriwe nabi, bakubiswe mu buryo bukomeye, nabo bari baboshye n'iminyururu nk'uko twabibonye kuri Petero. Bari bashyizwe ahantu hameze nko mu mbago, ahantu badashobora kwinyagambura. Ngo ariko ninjoro mu gicuku bahimbaje Imana, barayisingiza, bafite amahoro azanwa n'uko batsindishirizwe. Amahoro Yesu yasezeraniye abigishwa be, kandi ubwo akaba yasezeraniye buri muyoboke we wese. Yesu yaravuze ngo, mbahaye amahoro, amahoro yanjye ndayabahaye. Yarababwiye ati, imitima yanyu ntihagarare kandi ntikuke, ahubwo mujye munezezwa n'uko nanesheje isi. Nshuti yanjye, aba bantu b'Imana bari barahindutse cyane, kugeza ubwo umuntu wari wabagiriye nabi mu buryo bukomeye, babonye agiye kwiyahura, atekereza yuko imbohe zacitse, maze bo bamugirira imbabazi, baramubwira bati, wikwigirira nabi, twese turi hano. Reka mbabwire nshuti zanjye, uriya murinzi wa gereza byaramutangaje. Nibwo bwa mbere yari abonye abantu bateye gutyo, nibwo bwa mbere yari abonye abantu bagirira imbabazi ababagiriye nabi, kandi yatangajwe n'umunezero bafite. Bigaragara yuko bagiriwe nabi cyane, ku buryo umunezero wabo ubatera kuririmbira Imana bakayihimbaza, maze yumva akeneye kwiyegurira Imana abo bantu basenga. Abaza Pawulo na Sila ngo, mbese bagabo bene data, nakora iki kugira ngo nkizwe? Baramubwira bati, izere umwami Yesu, urakizwa wowe ubwawe ndetse n'abo mu rugo rwawe bose, maze uwo murinzi wa gereza nawe ahindukirira Imana. Gufungwa kwa Pawulo na Sila kwabaye ivugabutumwa rikomeye, ku buryo mu gufungwa kwabo uko bitwaye muri iyo nzu y'imbohe, nibyo byatumye uyu muntu abatuka, abasha kwiyegurira Imana. Nshuti zanjye bavandimwe, amagambo ndi kubasomera arimo aravuga uburyo igihe ubwoko bw'Imana buzaburi mu nzu y'imbohe, inzu y'imbohe ikamera nk'ingoro ya cyami, abamarayika bakajya babazanira umucyo n'amahoro bivuye mu ijuru, ubwoko bw'Imana nabwo buzihanisha abantu aho ngaho buzaba bufungiye. Barakomeza bavuga ngo, urubanza rw'Imana ruzagera ku bashaka gukandamiza no kurimbura ubwoko bwayo. Ariko aya magambo ndibuze kuyasoma, ninza kubabwira ikintu cya gatatu dushobora kwigira muri iki gitekerezo. Ikintu cya mbere twigiramo, n'ahantu Imana idukura mu buryo bw'umwuka igihe tubabarira ibyaha. Idukura ahantu hameze nko mu nzu Pawulo na Sila bari bafungiyemo, idukura ahantu hameze nko mu nzu Petero yari afungiyemo. Mu yandi magambo, Imana iratubatura. Nicyo kintu cya mbere twigira muri iki gitekerezo. Ikintu cya kabiri twigiramo, ni igikorwa Imana izadukorera mu minsi iri imbere, igihe tuzaba turi kurenganirizwa amategeko y'Imana, twashyizwe muri kasho zitabona. Imana izakoresha abamarayika bajye batuzanira amahoro, kandi batuzanira umucyo, kugeza ubwo inzu za gereza zizatubera nk'ingoro za cyami. Ndagira ngo mbere y'uko mbabwira ikintu cya gatatu twigira muri ibi bintu, mbanze mbasomere amagambo yanditse mu gitabo cy'intambara ikomeye kuri page 440. Ni ku cyigisho cya 40 gifite umutwe uvuga ngo, gutabarwa k'ubwoko bw'Imana. Reka wumve igihe ubwoko bw'Imana buzaba buri muri izi nzu z'imbohe, uko Imana izabutabara, nk'uko yatabaye Petero, nk'uko yatabaye Pawulo na Sila. Reka mwumve, igihe amategeko ya leta zo ku isi azaba atakibasha kurinda abakomeye meza amategeko y'Imana, mu bice byose by'isi hazaba umuvurungana wo gushaka kurimbura ubwoko bw'Imana. Amategeko ya leta zo mu isi atakirinda ubwoko bw'Imana, abantu barimo bujugunya muri gereza, atari ukuvuga ngo hari ibyaha barimo babushinja, ahubwo abantu bamaze gushyira umucyo mu cyimbo cy'umwijima, bamaze gushyira ibisharira mu cyimbo cy'ibiryoshye, umukiranutsi ari uri mu kurengana. Mbese Imana izakorera iki ubwoko bwayo? Igihe amategeko ya leta zo ku isi azaba atakibasha kurinda abakomeza amategeko y'Imana, mu bice byose by'isi hazaba umuvurungano wo gushaka kurimbura ubwoko bw'Imana. Ubwo igihe cyagenwe n'itegeko teka kizaba cyegereje,
cyakindi wa munsi umwe twabonye bazabashyizeho kuzabarimburira icyarimwe nk'uko ku bwa Petero uwo munsi wari washyizweho ubwo igihe cyo kubarimbura kizaba cyegereje abaturage bazagambana rwihishwa ngo babatsembe hakiri kare hazaba hagambiriwe ko mu ijoro rimwe gusa hazaba ubwicanyi buzaba butababarira n'umwe ariko ndababaza ikibazo mbese aba bantu bazagera ku migambi yabo nk'uko mu gihe cya Petero batayigezeho ahubwo Imana igakoresha abamarayika bayo ikarengera umugaragu wayo nk'uko mu gihe cya Pawulo na Sila batayigezeho Imana igakoresha uburyo bwayo n'imbaraga zayo ikarengera abana bayo niko naba ngaba nubwo bazaba bifuje kutarokora n'umwe ntabwo bazabigeraho bamwe mu bantu b'Imana bazaba bafungiye muri za kasho zicuza umwijima abandi bazaba bihishe mu mashyamba no mu bihanamanga bakomeje gutakambira Imana ngo ibarinde mu gihe ku mpande zose z'isi abantu bitwaje intwaro z'intambara kandi bayobowe n'abamarayika ba Satani bazaba barimo kwitegura kubamarira kwicumu icyo gihe nibwo Imana ya Isirayeli izarogoye imigambi yabo Imana yacu ihabwa icyubahiro ikarengera ubwoko bwayo yatoranije Uhoraho aravuga ati icyo gihe muzaririmba nk'abari mu gitaramo cy'umunsi mukuru muzanezerwa nk'abayobowe n'ijwi ry'umwirongi bagiye mu ngoro y'Uhoraho muzanezerwa nk'abagana Imana urutare rwa Isiraheli Uhoraho azumvikanisha ijwi riteye ubwoba azerekana ko abangukira guhana arakaye azabigaragariza mu mirabyo azabigaragariza mu mvura y'umugaru n'amahindu mbega ukuntu Imana izarengera ubwoko bwayo mbega ukuntu imigambi y'abanzi b'Imana itazasohora nubwo Herode yumvaga ashaka kunezeza abantu ndetse nubwo yumvaga rwose ashaka kubereka yuko ibyo yakoze babishimye none ashaka kubakorera ibirutaho ntabwo yigeze abigeraho Imana yatabaye ubwoko bwayo nshuti zanjye bavandimwe ndagira ngo tugire ikindi kintu cya gatatu twigira kuri iri somo icyo kintu cyo tugiye kugisoma mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa muri kiriya gice nyine cya 12 noneho tugiye gusoma kuva ku murongo wa 20 hari umutwe w'amagambo avuga ngo urupfu rwa Herode Buke Herode ararika bitiro ni Sidoni ariko bahuza inama baramusanga bahongera Blasito umutware w'abarashi b'umwami basaba amahoro kuko igihugu cyabo cyahaga mu cy'umwami Herode 21 Nuko ku munsi wategetswe Herode yambara imyenda y'ubugabe yicara ku ntebe y'ubwami arabaganirira Abantu barasakuza bati yemwe noneho n'ijwi ry'Imana si ry'umuntu ariko muri ako kanya marayika w'umwami Imana aramukumbanya kuko dahaye Imana icyubahiro ahera ko agwinyo umwukura hera bene data bavandimwe mu gihe ubwoko bw'Imana buzaba bwashyizwe mu nzu zitabona mu gihe buzaba bwacuriwe imigambi mibisha mu gihe kuburimbura abantu bose bazaba babyiyemeje Imana ikarukora ubwoko bwayo ndagira ngo mbabwire nk'uko byagendekeye Herode Igihe Petero yari amaze kuva mu nzu y'imbohe abo arokowe na marayika Herode niwe wahise ajya mu mwanya Petero yagombaga kujyamo kandi marayika waje kurokora Petero ni nawe marayika waje gukumbanya Herode maze nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwiye mu gihe Herode abantu barimo bamusingiza nk'Imana ngo umwuka waraheze maze ahita gwinyo ndagira ngo babwire yuko abantu bose bazarenganya ubwoko bw'Imana bakabigiramo uruhare nubwo batazagera ku mugambi wabo ariko ndagira ngo nanababwire yuko icyo kintu bifurizaga ubwoko bw'Imana aho bifuzaga kuboshyira niho nabo bazahita bajya kuko yusomye muri cya gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa cyanditswe n'umuja w'Imana Elena White hari amagambo ababaje cyane avuga urupfu rwa Herode avuga ngo Nyuma y'igihe gito Petero akuwe mu nzu y'imbohe Herode yagiye Kayizariya igihe yari Kayizariya yakoreye abaho umunsi mukuru ugamije gutuma abantu bamwubaha cyane ndetse bakamukomera amashyi Uyu munsi mukuru wajemo abantu bakundaga ibinezeza baturutse impande zose maze habaho kurya no kunywa inzoga nyinshi nibwo muri uwo muhango wari uhambaye Herode yaje imbere y'abantu agira icyo ababwira mu mvugo nziza cyane yari yambaye ikanzu ishashagirana hifeza n'izahabu iyo kanzu yoherezaga imirasire y'izuba kubamurebaga maze atangiye kubaganirira
ngo abantu baravuga bati noneho twajyaga tukubaha nk'umwami ariko noneho tugiye kujya tukubaha nk'Imana. Ngo Herode wari uzi ko icyo cyubahiro atagikwiriye, ngo yemeye ibyo abantu bamubwiye, ngo ariko igihe yishyiraga hejuru mu mutima yumva koko nawe ari umuntu ukomeye, ngo ahantu yari yica abantu bagiye kubona babona harunze ikirundo cy'inyo. Ndagira mbabwire ko urupfu Herode yapfuye ntabwo ari urupfu rusanzwe, ni urupfu rushushanya urupfu rwa kabiri, igihano cy'abanyabyaha. Ndagira ngo mbabwire yuko Herode urupfu yapfuye rugereranya kurimbuka abanyabyaha bazagira igihe bazaba bamaze kuzuza igikombe cyabo barenganya ubwoko bw'Imana. None uzaba uri mu ruhe ruhandi? Ndagira ngo nkurarike cyane muri uyu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Nakubwiye amahoro y'abantu biringira Imana, nakubwiye ko abantu biringira Imana kubera kuba barabohowe ingo y'iruta izindi zose kuba mbi ariyo cyaha, kubera kuba baravanywe mu bubata buruta ubundi baba bafite amahoro nubwo bapfa baba bazazuka. Ariko ndagira ngo mbabwire akaga k'abanyabyaha. Abanyabyaha badafite ibyiringiro babandi urebesha amaso ukagira ngo nta kibazo bafite, kubera ko bari mu ngo y'icyaha bafite ibibazo bikomeye kandi amaherezo bazapfa ndetse bazanarimbuke igihe Yesu azaba agarutse. Rero ukwiriye gufatira umwanzuro ubugingo bwawe, inzira zikigendwa, kandi ntuzacirwe hiri teka nk'iryo Herode yaciriweho, iteka abanyabyaha bose bazacirwaho. Nari maze kukubwira iby'amagambo yanditse mu gitabo cy'intambara ikomeye kuri page 438. Nari ndimo nkubwira amagambo avuga ngo urubanza rw'Imana ruzagera ku bashaka gukandamiza no kurimbura ubwoko bwayo. Kwihanganira abanyabyaha byatumye abantu batinyuka kugwiza ibicumuro, nyamara igihe cyabo kizaba giteye ubwoba kuko Imana yabihanganiye igihe kirekire. Uhoraho azabahagurukira nk'uko yabigenje ku musozi wa Perazimu, azabarakarira nk'uko yabigenje mu kibaya cy'Igibewoni, bityo azasohoza umugambi we udasanzwe, azarangiza umurimo we utangaje. Nshuti yanjye muvandimwe, ntabwo kwifuriza yuko ikintu cya gatatu dusomye muri iki gitekerezo cyazagusohoraho. Ikintu kizaba ku bantu bose bazarwanya abana b'Imana babaziza kubahiriza amategeko y'Imana. Ahubwo inzira zikigendwa, ndakwifuriza umugisha umugaragu w'Imana Petero yari yarakiriye igihe yatsindishirizwaga, bikamuhesha amahoro ku Mana kandi bikamuhesha ibyiringiro mu mutima, bigatuma mu kaga ke asinzira akaryama agasinzira yiziguye. Ndagusabira umugisha muri uyu mwanya mwiza kugira ngo Uwiteka agire icyo akorera umutima wawe, kandi nawe ukwiriye kuza imbere y'Uwiteka umwingingira kugufasha. Ukwiriye kumubwira uburyo nubwo ufite amafaranga nta mahoro ufite. Ukwiriye kumubwira uburyo nubwo ufite amashuri nta mahoro ufite. Ukwiriye kumubwira uburyo nubwo ufite imiryango nta mahoro ufite. Uyu munsi by'umwihariko tugenda twegera imperuka, na ya mahoro abantu bajyaga bakomora ku kuba bafite ibintu agenda yoyo ku munsi ku wundi abantu babireba. Kandi ibyo bikwiriye kukubwira yuko ayo mahoro nta gaciro afite kandi nta cyizere atanga, bikagutera gushaka amahoro Yesu aha bamwizeye. Ndakurarika cyane kugira ngo wingingire Yesu umubwira yuko ibyo mu isi nta mahoro byigeze biguhesha, kandi umubwira uti numvise bavuga ko umuntu wese ukwakiriye yakira amahoro mu mutima we, amahoro adashaka kugira ikindi kintu kiyahungabanya ndetse n'urupfu rwabwo rukaba rudashobora gukuraho ayo mahoro. Maze Yesu ukwiteguye kugira ngo aguhe umugisha, ukwifuriza ibyiza, nzi neza ko atazabura kumva gutaka kwawe no kugusubirisha kugira neza kwe. Reka nifurize umugisha umuntu wese twabanye kugira ngo Imana imugirire neza nk'uko imbabazi zayo no kugira neza kwayo bingana. Nibyo nasabira umuntu wese kugira ngo Imana ibitubashishe, tubisabye mu izina rya Yesu umwami wacu, amena. Reka duhombeke amaso mu buryo bwo gushimira Imana ko yatuyoboye mu ijambo ryayo, maze dusenge. Mana yacu nziza, Data wa twese ukiranukira kudukiza, utuye ahirengeye mu bwami bwo mu ijuru, turagushimye cyane kandi turakunezerewe kubw'umutekano twagukomoyeho, kubwo kuba wavuganye natwe ukatwigishije ijambo ryawe, kuba utweretse uburyo kukwiyegurira ariho harimo igisubizo cyose cy'ibibazo abantu bafite mu isi, uhabwe icyubahiro.
tunejejwe nuko imitima myinshi ibashije kukwegurira muri uyu mwanya kandi utwigishije ku mugaragu wawe Petero uburyo nubwo yarari mu ngorane ariko yarafite amahoro azanwa no kuguhindukirira. Turagusabye ngo natwe uturinde kwinangira umutima, uturinde kuguma mu ruhande rw'umwanzi kandi amaherezo yarwo atari meza, ahubwo udushoboze kwihutira kujya mu ruhande rwawe nubwo dushobora guhuriramo n'amakuba n'ibyago, ariko ijambo ryawe ritubwiye yuko no muri ayo makuba tuzaba dufite amahoro agukomokaho. Turagusabye ngo imitima yacu ikomeze ibone ubufasha mu gukomokaho kandi uturinde gutinyishwa n'ibikangisho by'umwanzi, ahubwo uduhe kumenya yuko Yesu Kristo watubanjirije ari nawe natwe uzadushoboza. Reka dukomeze tunezezwe n'inzira yawe kandi imitima yacu iyishime iyihitemo, tubisabye mu izina rya Yesu umwami wacu, amena. Shikamye ku masezerano meza, numva umwuka wewe urampamagara ngo ngume mu mukiza nkesha byose. Shikamye ku masezerano, shikamye ku masezerano y'Umucunguzi, masezerano y'Umucunguzi wanjye. Shikamye ku masezerano y'Umucunguzi, masezerano y'Umucunguzi.